rero amahanga yose arimo ararwana n'uwo mwanzi ukomeye kurusha abandi bose, kandi ibisekuru byose kuva ku cyaha cya Adamu byagiye birwana n'urupfu, byagiye birwana n'uwo mwanzi ukomeye kurusha abandi witwa rupfu. Nta n'umwe uramutsinda. N'ubu ngubu isi yose ihanganye nawe. Niyo mpamvu turi mu mazu, niyo mpamvu turi muri guma mu rugo, ni ugutinya uwo mwanzi witwa urupfu. Ariko Imana ishimwe cyane kuko Yesu yamunesheje, Yesu yatsinze uwo mwanzi. Niyo mpamvu atubwira ngo amahoro abe muri mwe, amahoro abane namwe, ntimugire ubwoba kuko wa mwanzi utazashoborwa na Amerika, utazashoborwa n'abantu bose, yewe namutsinze ndi muzima. Rero ndagira ngo icyo cyizere, ibyo byiringiro tubigumane kandi biduhaye amahoro, dutekane mu mitima yacu. Abatinya covid, abatinye n'ibindi, hari ibintu byinshi bishobora kuba biguteye ubwoba, duhumure, amahoro abe muri twe. Reka mvugire rero mu mwanya wa Kristo, Yesu bivuga ngo amahoro abe muri mwe, amahoro abe muri mwe, amahoro abe muri mwe, kuko Yesu yanesheje wa mwanzi utabandi bose. Mana humugisha abana bawe, amahoro yawe abane nabo, amahoro shalom abane nabo, kandi ayo mahoro ni amahoro yo kumva ko dutekanye kuko turi kumwe nawe. Mu izina rya Yesu turagushimiye, amen.